isomo ry'ubuzima. Umuganga, umunyamategeko, umwana w'umuhungu n'umupadiri bari mu rugendo ku cyumweru nyuma ya saa sita mu ndege itarimo abandi bantu. Indege yaje kugira ikibazo muri moteri. Indege yatangiye kumanuka, umupilote ananirwa kuyiyobora. Umupilote yazanye imitaka yo kumanukiramo, kubw'amahirwe make asanga nyuma yo gufata umutaka we asigaranye imitaka itatu yonyine. Ni ukuvuga ko hari uwagombaga kubura umutaka, ahita asimbuka abasigamo. Umuganga afata umutaka vuba vuba ati njye ndi umuganga, nkiza ubuzima bw'abantu, ngomba kubaho. Arisimbukira. Umunyamategeko ati ndi umunyamategeko kandi abanyamategeko ni abantu bakomeye ku isi, bagomba kubaho. Afata umutaka arasimbuka. Padiri yitegereza ka kana aravuga ati muhungu wanjye, nabayeho igihe kirekire kandi mbaho ubuzima bukwiye. Uri muto cyane, ufite ubuzima bw'igihe kirekire imbere yawe. Fata umutaka usigaye, ukize ubuzima bwawe maze uzabeho mu mahoro. Umwana asubiza padiri umutaka ati ntugire ikibazo papa, umuntu mwiza kurusha abandi bose bo ku isi ntutekereza ku bandi, njye mfite umutaka hano inyuma. Isomo ry'ubuzima: ntabwo buri gihe akazi ukora ariko gasobanura uwo uri we. Kuba umuntu mwiza, uko ubana n'abandi nibyo bigusobanura. Mwakoze cyane kudukurikira. Njye ndi Jean-Claude Mbarushimana, iyi ni Imbaduko TV.